ザボリン社。
Yo nkubonye sangurengeyu ko wambwiye kandi ijwi ryawe oh kandi ijwi ryawe tira amajwi yose mama oh kandi ijwi ryawe kandi ijwi ryawe rindutera amajwi yose oh ibyuvuga kubivugana bivuga nuru oh ibyukora ibyukora byose kukubikora na kukubikora nuru njyewe nisanze nisanze muru kundo rwawe wambereye oh wambereye uruhukiro bwawe bumpagije ndi kumwe nawe nda oh ndi kumwe nawe nda oh turi kumwe nawe nawe nda abaririmbyi bari kumwe nawe nawe nda itorero turi kumwe nawe we nawe ndarutse amen haleluya haleluya ndi kumwe nawe numva nduhutse muri Yesu bararuhuka muri Yesu ari amahoro muri Yesu ari humure ikimenyetso cy'ukumuntu ari muri Yesu nuko abaruhutse uve kuri bwa buruhukiro bw'umunsi hari uburuhukiro bwo muri Kristo Yesu umuntu yinjiramo akaruhuka wamureba ukabona araruhutse wamwitegereza ukabona araruhutse ndabifuriza kuruhuka mu izina rya Yesu haleluya haleluya nishimye cyane ku bw'amateraniro meza Imana itugeneye ariko reka dusangire ijambo ry'Imana iri mu gitabo cya kabiri cy'abami turasoma ibice bitanu duhereye ku murongo wa mbere turagera ku murongo wa cumi na kane cyangwa se na gatandatu reka dusome igitabo cya kabiri cy'abami umurongo wa mbere kugera ku wa cumi na kane Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro kuko ari we Uwiteka aheshaga Abasiriya kunesha yari umugaba w'umunyamaboko w'intwari ariko yari umubembe icyo gihe Abasiriya bajyaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi bukeye bajya mu gihugu cya Isirayeli banyagayo umukobwa muto abo muja wa Mukanamani bukeye uwo muja abwira nyirabuja ati icyama databuja agasanga umuhanuzi Samariya yamukiza ibi bibembe Namani ajya kubwira shebuja iby'umuja waturutse mu gihugu cya Isirayeli yavuze nuko umwami wa Siriya byumvise abwira Namani ati haguruka ugende nanjye ndandikira umwami w'Abisirayeli urwandiko Namani ahera ko aragenda ajyana italanto n'ifeza cumi n'ibice by'izahabu ibihumbi bitandatu n'imyambaro yo gukuranwa icumi nuko ashyira umwami wa Isirayeli urwandiko rwari rwanditseho ngo nuko rero urwo rwandiko nirukugeraho
nkoherereje umugaragu wanjye Namani ngo umukize ibibembe. Umwami w'Abisirayeli amaze gusoma uru rwandiko ashimura imyenda ye aravuga ati ariko umugabo kunyoherereza umuntu ngo muvure ibibembe nige Imana yica kandi kabeshaho nuko nimubitekereze ndabingenze mumenye ko atari ukunyendereza. Nuko Elisa umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yashimuye imyenda ye amutuma ati niki gitumye ushishimura imyenda yawe mureka nsange. Aramenya ko muri Isirayeli harimo umuhanuzi. Nuko Namani araza azana n'amafarashi ye n'amagare ye ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa. Elisa ahera ko amutuma ati yenda wihagire muri Yorodani karindwi umubiri uzasubira uko wari uri nawe uzabuhumanutse. Namani abyumvise ararakara arivumbura ati nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarara atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye areremze n'intoki hejuru y'ibibembe ngo ankize. Mbese inzuzi z'i Damasiko abana na Fapa ntizuruta ubwiza amazi yose y'Isirayeli? Sinabasha kuzihageramo ngo mpumanuke. Nuko arahindukira arigendera arakaye. Abagaragu be baramwegera baramubwira bati data iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye ntuba wagikoze nkaswe kukubwira ngo yuhagire uhumanuke. Nuko aramanuka ibira muri Yorodani karindwi nk'uko umuntu w'Imana yari yamutegetse. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'uw'umwana muto arahumanuka. Imana ishimwe cyane. Aleluya. Nsomye birambuye kugira ngo twumve neza icyo aya magambo y'Imana avuga. Mubumbe Bibiliya tuvugane igihe kitari kirekire nk'uko amaterano yo mu gitondo mubiza bari. Nkunda gusoma cyane kugira ngo abantu bumve kuko ijambo ry'Imana risobanuye. Nawe utavuga byinshi kuri ryo wasomye niho bitandukanira n'ibindi bitabo. Iyo usomye risobanura ririvuga rihagije ifite ibyangombwa byose kugira ngo umuntu w'Imana ryumve kandi rimugirire umumaro. Iyo uteze amatwi kandi uri mu bihe byo gusenga ijambo ry'Imana ntabwo ari igitabo nk'ikindi ahubwo ni impumeko urayumva ukumva icyo ishatse kuvuga. Nageze ngo tuganire kuri iri jambo turivugeho ibintu bitari byinshi ariko turyumve neza. Niki rishatse kuvuga, niki rishatse kutubwira nk'iteraniro, niki kuko hari impamvu y'Imana kuba twaje mu nzu y'Imana, hari impamvu waje, hari impamvu naje, hari icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Kandi Imana ishaka ko duhora tuyumva, ishaka ko duhora tuyitega amatwi, ishaka ko duhora tuyiciriye bugufi. Hano twumvisemo abantu b'ingenzi barimo umugaragu umugabo w'ingabo witwa Elisa. Tukumvamo Elisa muhanuzi ariko tukumvamo n'umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa w'umunyagano wanyazwe muri Isirayeli. Bajyaga banyaga abantu y'urugamba rwabaga rugeze bakanyaga abantu bakanyaga ibintu. Aka kana rero nako barakanyaga ndajya kukavugaho nyuma. Ariko reka mbanze mvuge kuri Namani. Namani Bibiliya yatubwiye ko yari umugaba w'ingabo za Isirayeli. Umugaba w'ingabo ni umuntu ukomeye uretse no muri Isirayeli icyo gihe. N'ubu umugaba w'ingabo ni umuntu ukomeye cyane. Anyuze hano mwabimenye ko yahanyuze ntabwo ari umuntu woroheje. Uyu rero nawe yari umuntu utoroshye ariko ngo ni nawe waheshaga Abisirayeli kunesha. Intsinzi yose kugira ngo iboneke bayikeshaga Namani. Namani rero yari akomeye, yari umuntu w'agaciro cyane muri Siriya, yari umuntu ukomeye cyane wo kubahwa. Ariko nubwo byari bimeze bityo twumvise ikintu gikomeye cyane ngo nubwo byari bimeze gutyo yari ameze ate? Dusangire iteraniro, yari ameze ate? Ab'inyuma yari ameze ate? Yari umubembe nubwo ari we waheshaga Isirayeli kunesha. Nakaga gakomeye cyane. Mbese umuntu Isirayeli ikesha kunesha, umuntu Siriya ikesha ubutsinzi ariko akaba abembye, iki ni ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma agirirwa ubuntu butangaje
wo kubona igisubizo atagikekaga buriya umugambi w'Imana unyuraho twebwe tutibwi umugambi w'Imana nukigore ushaka gutegura aho Imana izanyura iza kugutabara ngirango n'abarimbyi bajya bitera mikorasi bakavuga ngo ntabwo Imana igigisha inama ica ishatse inyura ishatse ikora uko ishatse Imana uyirindirira mu majyaruguru igaca mu majyepfo Imana uyirindirira muri yanko igaca mu muturanyi Imana ntago igira ntigira foromire ntago ni nacyo cyago y'Abisirayeli cyane Abisirayeli bari bazi Yesu bakira ubuhanuzi bw'uko Mesiya azaza muri Isirayeli bari babwiye amagambo akomeye ngo duhawe umwana w'umuhungu ngo azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye ese uhanura ibi bintu uyu muntu ntiyabakomeye koko Imana ikomeye umwami wa Isirayeli igitangaza ngo bamwumve baravuga bati hehe no kongera guhangayika tubonye umwami tubonye igitangaza Imana ikomeye ariko ngo ajye kuvuka ngo avukira I Nazareti ahantu mu murwa wavumwe wajyaga uvukiramo abana b'ibinye umuntu wese iyo yabaga byaye ikinyendaro abyaye umuntu udasobanutse bamwoherezaga I Nazareti Yesu rero igihe bari bamurindiriye ngo amanukiraho bibwira arabacanga avukiraho batatekerezaga n'ubu baracyarindira Isirayeli baracyahonda agahanga ku rukuta rw'amaganya bavuga ngo uzaza ryari kuducungura ariko ruvumera turamufitemo turamubyaza umusaruro Haleluya. Baracyamurindiriye kubera kuvunika bategura aho hazanyura. Ariko ubwami bw'Imana ntawe ujya atekereza uko butabara. Uyu mugabo rero nawe ntago yaratekerezaga ko insinzi ye yava ku kana k'akanyagara. Nashatse ko tuganira kugira umumaro aho uri hose, uko uri kose, uko umeze kose, ubushobozi bwawe bwose burya Imana yagukoresha. Haleluya. Haleluya. Haleluya baririmbyi. Ukuri kose ukumeze kose burya Imana yagukoresha nawatekerezaga ko insinzi ya Namani gukira kwa Namani kwaturuka kuri aka ka barakanyaga bagira ngo banyaze ibintu bisanzwe bakanyaga nk'unyaze ihene bagafuya nk'ufuye ibintu byose baratwara kumbe batwaye umwana wa umwisiraheli wuzuye ubuntu bw'Imana buriya itorero abakristo ntabwo Nda kubwira abantu ngo ntago turi abantu. Ntago turi abantu, abantu bazamenye ko tutari abantu twagiye. Tukiri mu isi bagira ngo abantu basanzwe mugani w'abaririmbyi turwara nk'abandi. Ariko bazamenya ubwo itorero rizaba ryazamutse nibwo isi izamenya abo yari icumbikiye. Aka kana rero bakanyaga nk'umuntu bakazanaho ariko bakazana ari akana gafite amakuru. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bakaza n'akana gafite amakuru yuki wabo, gafite amakuru yuki wabo hari Imana ya Isirayeli. Bakanyaga ariko gafite amakuru. Gahangayika ariko gafite amakuru. Gahura n'ingorane ariko gafite amakuru. Haleluya. Haleluya. Nagira ngo babwire ko dufite amakuru. Dufite amakuru y'Imana ya Isirayeli. Dufite amakuru yo kubwira abantu. Korari dufite amakuru. Nimuhaguruke mubwira abantu ko dufite amakuru mufite amakuru ahindura ubuzima bw'umuntu umuntu akareka inzoga na uzimurekesheje kubera amakuru ya Yesu mwamubwiye dufite amakuru ya kubwira umuntu warugiye kwiyahura akongera akabaho ariko murumva tudafite amakuru bashumba dufite amakuru dufite amakuru dufite amakuru yo kuvugwa dufite amakuru yo gutangazwa kandi ni amakuru yizewe ni amakuru afite agaciro ni amakuru yo kuvuga udafite isoni ni amakuru yo kuvuga utamwaye ni amakuru yo guhagarara ukayasobanura ukababwira ngo mfite amakuru mbega kana gafite amakuru ni ukuri kwima aho ucururiza ujye ubabwira ko ufite amakuru ntukemere kuba nk'abantu mu biro ujye ubabwira ko ufite amakuru uvuga amakuru y'umwamukiza uvuga amakuru y'Imana ibeshaho uvuga amakuru y'Imana itanga ubuzima akana kabwira nyirabura kati se mama murinze mupfa mutya murinze mugora data uyu nguyu arinze niba karamubonye gate ntumbaze niba yajyaga yerera kikwashagura kakamureba dore ko kari kagira ubwira ubwo kureba umwa mutware buri ahantu hose Imana ifite impamvu ihagushye na mpamvu Imana igushyira ahantu gusa Yo abaye maso hari impamvu y'Imana kubura aho hantu. Aho hantu uri simpanuka
ohantu uri singorane kubura umukozi wo mu rugo sakaga kubukora ibyo ngibyo singorane ahubwo ingorane nuko utamenye icyo Imana yahagushiriye Hallelujah. Hallelujah. Akana gasobanukirwa neza ko katapfuye kuza hangaha kegeranyira buje karamubwira katari ko mabuja mfite makuru iwacu ho naturutse iwacu muri Israheli hari umuntu w'Imana iwacu ruvumera Hallelujah. Iwacu mu Rwanda iwacu mu itorero dufite makuru nimutangaza makuru meza kukaraha dufite akaga k'abantu batangaza makuru mabi ariko hari n'amakuru meza dukwiriye kuvuga hari amakuru meza kwikora ririmba neza hari amakuru meza kwa hahantu hari Imana hari amakuru meza kwa hari umushumbuzi guhimbaza hari amakuru meza hari amakuru meza kwa hari abana baturirimbiye neza hari amakuru meza kwa hahantu abantu bahagera bagahembuka ariko abantu kuki bavuga ibibi dufite n'amakuru meza Bantu nibavuga makuru meza dufite makuru meza. Amen. Mwana tangaza makuru meza. Aramubwira ati watch. Ariko mugire mugire mureke tuhongere tuvuge iwacu. Tuvuge iwacu ko hari humure. Mureke twongere tuvuge iwacu. Mureke twongere duhesha agaciro iwacu. Aravanga iwacu hari umuntu w'Imana. Narabakunze cyane muri Siriya bashaka kuba bari baza makuru y'abantu b'Imana ntago bagoranye umwami namane yese agenda abwira umwami ati numvise amakuru akomeye cyane ko akakaga maranye igihe nubwo ndi umugabo w'ingabo zawe ariko nta narashize ubwo ndeba ngenda buriya narashize nkundi umuntu wimenya rero nkundi umuntu umenya uko ari nkundi umuntu umenya uko ahagaze nkundi umuntu wishira ku gipimo akareba umunzani waho uhagaze akibaza ukuntu niba gikizwa Hundo muntu buriya maturasoza umwaka turi mu gihe cyo kureba imihigo abantu mo barareba uko bakoze mureke no mu buryo bw'umwuka twongere dukore evaluation turengo mbese duhagaze gute uko nahamagaye nkizwa niko nyiri uko nahamagaye mbatizwa uyu munsi umuriro w'Imana ari uri muri ngewe uracyarimo ese gupunguka kwawo byatewe n'iki buryo muntu w'Imana ahora yisuzuma kandi akine yesa shimwe cyane Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Aramubwira ati mfite ikibazo nubwo ubona ari ngewe mesha abasiriya kunesha ariko mfite ikibazo. Mfite ikibazo ndabenze. Aramubwira ati none ahangaha haguruka ugende umubwire nanjye ndohereza urwandiko umubwira ngo akugirire neza. Umugabo w'ingabo birumvikana namwe nimurebe umugabo w'ingabo ahagurutse agiye mu kindi gihugu. Burende ziramukurikira umugabo arambara akubiseho ibintu hano umugabo w'ingabo ariko muramuzi akubiseho ibintu ahangaha akubiseho ibindi ahangaha hari n'ibibahangaha kwikora ashyiraho yinjira ku matandiko y'indogobe ubwo ni burende z'icyo gihe abwira abagaragu apakiraho ibintu apakiramo ibyo gushyira umwami ati duhaguruke tugende barirukanka baragiye aragiye n'ibikabyo aragiye n'ubujenerali aragiye ateye ubwoba agenda ahindi ngo agereyo nashaka kuvuga imyifato y'abantu b'Imana biyiziho imbaraga z'Imana abantu reka mbabwire itorero mwe kwipfusha ubusa mufite ibintu bikomeye mwikwiyangiriza mwe kwisuzuguza mufite ibintu bikomeye dufite ibintu bikomeye dufite ibintu bihamba bibiri yavuga ngo abamarayika yabahinduye imiyaga ngariko twebwe duhindura umuriro turi umuriro turatwika Hallelujah. Turi umuriro nubwo Imana itadushishuye ngo tugende dutwika. Turafunitse. Zira nsinga zirebye wagenda ukazikinisha ukagira ngo ni insinga zisanzwe. Ariko buriya nuko zifunitse. Zifunukuye za gutwika. Muzarebe iyo twirukana abadayimoni. Barabanga turahiye we. None se hari ikibiriti twazanye. Ahubwo bagezweho n'umuriro. Hallelujah. Hallelujah mwami ni rumwe. Niyo mpamvu Satani afite gahunda yo kuzimya umuriro ariko ntibizashoboka. Umuriro w'Imana ntuzigera uzima. Umuriro w'Imana ntuzigera uzima. Ndakurahiye. Abakobwa batanu, icumi, batanu
bishimishije batanu barasinziriye ariko abandi batanu ntibasinziriye n'ukuri ko imana ntituzasinzira twese ntituzasinzira twese hari abakobwa batajya basinzira niyo ugiye gusinzira muri korari mwuka arakubwira ngo suko naguhamagaye akubwira ngo kanguka iki si igihe cyawe hari abakanguka baryamye hari abapastoro badasinzira hari abapastoro mu bakobwa batanu hari abapastoro mu baririmbyi batanu hari abari hari batanu badashobora gusinzira ntabwo umuriro uzazima Elisa umuntu aragenda n'ibikabya ati Herode amahona arakubita bagira ngo barabyuka Elisa kangarane reka da ahanuzi mukangarana nimuhumure niba wizeyeho imana atari ibintu by'ibipirate itonde wipfa guhamuka wihaguruka kukubonye bigutera ubwoba haguruka mu cyubahiro cy'imana uhanura uko imana ikubwiye windishwe umushyitsi n'amagare n'amafarashi arangije ngo araza n'iterabwoba ahera ku mwami ngo umwami abyumva ashishimura imyenda aravuga atari ko kusukunyendereza ese ni njyewe imana yica cyangwa ni njyewe imana ikiza umwami arahahamuka ashishimura imyenda ariko umuhanuzi ngo amenye ko umwami yashishimuye imyenda aramubwira ati humura dufite ibituma abami badashishimura imyenda haleluya nimureke tugire ibyabwira isi abantu mo barashishimura imyenda abantu bahahamutse mwebwe rero mwishuka yuko umuntu ari muri VWT adashishimura imyenda mwebwe mwishuka yuko iyo umuntu ari mu nzu y'ikitabashwa adashishimura imyenda abantu bashishimuye imyenda ariko nimureke tubabwire icyo Imana ishaka gukora wari wabona umuntu washishimu nigeze kumva amakuru y'umuntu ngo washishi wari ufite VWT yafunze ibiyo abana basaba mu muhanda munyuraho ati wampaye bose umugabo ari mu modoka amara kubita imibare bamubwiye umunsi wa cyamunara noneho yacanganye ikiwe akana kamukataho bwa bwana nabwo bwo butera stress kamukataho bose wamenaje bose ageze azamura ibirahuri karanga karakomanga ngo bose umugabo aracanganye wasohoka baramubwiye ati we urongera kuza kuri ati cyakubwira ibibazo mfite ndi muri iyi modoka nayo wasabye wayamo mwebwe rero mwishuka ko kubona abantu bari mu modoka ibyo bituma badashishimura imyenda dufite ibituma abantu badashishimura imyenda korari nimuhaguruke mufite ibintu bituma abantu badashishimura imyenda abwira umwana ati humura ryamusinzire mwami dufite amakuru dufite imana yizewe ibasha guhindura ibintu wowe mwami ryamusinzira icyo kibazo turagikemura haleluya mureke tubwire bameya ngo nimuryame musinzire ikibazo turagikemura akaga ni ugusanga ari twebwe turimo ibibazo icyo ni cyo gitera agahinda ariko ubundi twari dufite ibintu byo guhindura iyi si aramubwira ati umureka nsange Elisa yagiraga confidence nkunda abahanuzi nk'aba ngaba batababayika badafite ubwoba aramubwira ati mureka nsange aramenya ko mu Isiraheli harimo umuhanuzi pasta rando bwira abantu baze hano ariko nawe ube wizeye ko bari buze bakahasanga ibintu bo bashaka ibintu rema ibintu haleluya haleluya noneho mubwira amakuru mubabwira ngo ariko nimubareke baze mubareke baze ariko ikibazo nibaza barahasanga iki mureke tugire ibintu avuga ngo nimumurekaze aramenye ko mu Isiraheli hari umuhanuzi umugabo arakagateza n'ibimodoka n'ibikabyo araza agira ngo baramubwira ngo afande reka da azagira ngo aramuterera amasariyuti wa azabamwe njyewe burangi nigeze kuyobora umudugudu umwe mpura n'akaga abantu bari barafashe intebe z'abakire intebe z'abakire bazishyira nk'ahariyo burya abantu bamaze gupfa amaso ntibareba imana bareba abantu
twakoranaga kwa turi ku ruhimbi yari umusaza ariko sinamurenganya ayoboye iteraniro nk'uku yabona umuntu ufite dorizinyagwa ko nazo zizadukoraho agata mikoro akiruka nk'akajya kuzana uwo muntu akamwicaza ku ntebe bahanyimuriye numva ifuye riranyishe numva ndarembye nabirera rigiye kimwe agiye kumuzana na mukuru fata mikoro ubwirize ntabwo waje gukora protokolanga ubirekera abadiyakoni reka ibyo gice birandya ndangije nshyiraho inama mbaza abadiyakoni nsanga abakristu nabo barashize kuko igihe kimwe bigeze kwicaza umuntu bicaje umuntu hari igiterane umugore azana n'umugabo abagore murabizi ko baturusha kugubwa neza kare umugore aza yambaye ibubu asa neza cyane abadamu imana ibamugisha rwose murayobokwa mwebwe baramuzana bamwicaza aho ngaho umugabo bamusiga hariya kuko yari yumye uranyumvira umujinya uramwica umugabo arataha hari muri konseri aragenda ashaka ikintu bita ikoti areba ikoti yaguze ahantu yari umucuruzi ujya hanze azana yakubisemo bamubonye baramuzana bamwicazanya na wa mugore ibyo bintu ni ibiki mwongere abantu bakwiye kugira confidence yo mu bumana ntabwo mvuze ngo abantu basuzugure abo kubaha mu bubahe ntacyo bitwaye wabategurira intebe ariko ibintu byo kusuzugura uruhimbi ntabwo aribyo noneho mugabo rwose aramubwira ati mumubwire nta nubwo ikintu gitangaje n'umusoma neza murasanga Elisa murakoze cyane Elisa ntabwo yigeze ahaguruka ngo ave mu biro reka nta nubwo babonanye mushumba nta bintu byo kubabayika yaricaye yari yizeye haleluya buriya iyo wicaye ku ntebe wumva uyicayeho udafite ubwoba kariya nkoho yikwicajeho udafite ubwoba wicaye mu ntebe yawe ikibazo abantu ntabwo bicaye mu ntebe zawe ariko iyo wicaye mu ntebe yawe ufite amakuru kuyicayemo ntabwo ugira ubwoba uhanura neza uririmba neza aramubwira ati bati hanze umugabo ateze n'ibiki adafite ibintu by'ibirokoroko ataramaze ati hanze umugabo afite amagare n'amafarashi atayaramaze ubwo wamufite habaye iki umuntu mwacanganye ikiwe habaye iki aravuga ati nimugende mumubwire nta nubwo manuka yatumyeho abadiyakoni nta bintu byo guhahamuka aravuga ati mugende mumubwire manuke hariya mu kiziba muri yorodani hari nta yindi nzira yo gukirizamo ni ukumanuka abantu bakiyuhagira nta yindi hari mureke ibintu bya morali mubwire abantu bajye kwiyuhagira abantu barashaka kwambara amakositime abantu bashaka kwambarira hejuru y'ibibembe abantu barashaka gutebereza hejuru y'ibibembe abantu barashaka kwambara igipasitori abantu barashaka kucyambara rwose barabatsize barabuhagiye aramubwira ngo umva manuka ubanze wiyuhagire umugabo ngo yumve ayo makuru yumve iyo mesaje ngo yiciraguraho harabangwa ariko se ikindi cyo cyanzanye hano nagira ngo arahaguruka arambura amaboko atakambira imana ya isiraheli ariko kujya utegeka uko imana ikora kujya ushaka gutegeka uko imana ikora abantu rero imana bayihinduye nka nyirakamana imana y'ubu ni nk'iningiri ningiri nivuga ngo nayo igasubiramo ariko umutware bamuvugisha nk'uvugisha iningiri ni imana iteye ubwoba ivuga igihe ibishakiye ikoreye igihe ishakiye ikora uko ishaka niba ikohereje mu kidendezi imanuka wiburana ikiza uko ishaka ikora uko ishaka
amubwira ngo manuka uje hariye umugabo arabura ntambwe ariko se ngo jewe nagira ngo arebe nakagasuzuguro kanga niki gusuzugurwa be nakakageni reka nkubwire ntagari ugusuzugurwa ntagari ugusuzugurwa buriya imana nayigira ikosi buriya ababaye abasirikare arijuza ukaza nyine we yambara ipantaro y'umweru uvuye iwanyu n'ubusivile akavuga ati we raracinje ugeze ku kosi ukabanza guhanagura ku kibuno ikizo ubanza guhanagura ku kibuno abasivile babanza guhanagura ku kibuno uti ipantaro yanjye y'umweru bati cyare hasa vuba ukicara usutamye bati rambya kiri ipantaro mu byondo ukarambya nyine reka ndekera ariko dufite abasivile mu kirokore bakigangaraye gutya batigeze bamanuka ngo umwuka bamanure bicara ahantu ariko azabicaza wemera utabyemera azakwicaza uzuhagaze akakumanura kandi uhagaze uhora mu kaga ariko iyo Imana ishaka kugukoresha nayo irabanza ikagucarisha ahantu hari abantu n'ubu mu kirokore bagize n'abasivile bahagaze gutyo wamureba ukabona aracyahagaze naricara nkamanuke ariko ndabifuriza kumanuka oya simvuze ngo mwere kuba runaka oya simvuze ngo nimucuruze ngo mujye iburayi umuntu wamanutse agenda ikikwereka umuntu wamanutse hari abantu bataramanuka akira ataramanuka mwahura mwararirimbanye muri korari yakikoze iburayi yaza ati waza kumuyambira ati harya witwa nde akakwitaza ukagira ngo hari umwana umutere waza kumuyambira ngengira abantu kubera nabaye mwarimu igihe kirekire nageze abo banyita mwarimu urimera nk'izina ryanjye n'ubu harya abantu baza bakanyambira bati mwari akaza akanyambira abantu bati ati mumureke we tuwe nasoni ariko se ndi mwarimu nabaye iki se uvuze sindi kwigisha sindi mwarimu se nuza kunyita mwarimu biratuma nawe umushumba w'itorero ry'akarere ubwo ngendera nigire nya habaye iki se nabaye iki aramubwira ati manuka ariko arangije nakunze ikintu kimwe muri iki kigisho nakunze abantu bari bagendanye haleluya ndabifuriza kugira inshuti nziza kugendana n'abantu b'abanyamwuka abanyamwuka mvuga si abavuga ku ndimi abanyamwuka mvuga si abahanura abanyamwuka mfite ni abantu bayoborwa n'umwuka w'imana ngo yikubita agiye gutaha reka yari yatashe abantu benshi bazataha badakize yikubise yatashe yabivuyemo yigende baramwegera bati ariko bose bose ubu koko iyo bakubwira ibikomeye nuba wabikoze ibintu byo kugira ngo ujye hariya muri yorodani bibitwaye ariko dufite abantu ahubwo bagusapotinga kutajya muri yorodani akakubwira ati kugira ngo bagusuzugure pasitori uranda gusuzugure akubwira ngo wiyane tangire shaho bivemo ariko pasitori nimubwire abantu bajye kwiyuhagira niyo mesaje dufite nta kindi imana yatubwiye nta kindi imana yaduhaye nta kindi imana yatubwiye kubwira abantu yatubwiye ngo abantu bajye kwiyuhagira umugeni wa kristo yoge ashireho ibibembe ntabwo tuzamurikira umugeni kristo wanduye ntituzamurikira kristo umugeni ubembye niyo mpamvu dukwiye kujya kumubwira akajya kwiyuhagira yakiciraho ariko akiyuhagira yakwijujuta ariko akwiyuhagira yabivamo mumubwire ko yiyuhagira nagenda bazamurerembyaho intoki bamushuke bamubwire ngo akira igitangaza cyawe bamubwire ngo ugiriwe neza bamutotobe cyariko abembye ariko mubwire abantu bajye koga bazakwanga ariko vuga ubutumwa bwo gukaraba bazakwanga ariko cyera bazamenya ko wari mu mwuka w'imana ngo yibira yitotomba yibira rimwe yitotomba kabiri yijujuta gatatu yitonganya kanavumagura
areka ajye kubona abona bya bintu uko bitangiye gushushuka atari kuwakitonda yasaba imbabazi reka nkubwire bazibira bitotomba ariko bazazuka basaba imbabazi ariko haleluya torero haleluya torero nacho byarabimaze nacho byatumarira Yesu azatugwa nabi nitutuhagirira umugeni we amanuka yitotomba ariko ngo agiye kubona abona kakaga kose wa mwanda wose usigaye muri Yoroda ngo azamuka ameze nk'akana gato haleluya haleluya azamuka na makuru meza azamuka avuga imana ya Isiraheli ngo hari urujijo rukomeye cyane rwo gutandukanya bari n'imana y'ukuri hagati ya Siriya na Israheli ariko misiyo yari hano yari iyo kugira ngo imana ya Israheli igaragare abantu bongere bayiha agaciro imana ikeneye kongera guhabwa agaciro imana ikeneye kongera kubaho ariko ni wowe nanjye tuzatuma yubaho dukwiye kubwira abantu ngo nibiyuhagire imana yacu igahabwa icyubahiro nagira ngo minira ahangaha nagira ngo soreze ahangaha ariko mvuga ngo uwo ari we wese imana yamukoresha nawe imana yagukoresha hari impamvu imana igushize hariya tangaza amakuru meza hari impamvu ukorera hariya vuga amakuru y'imana ya Isiraheli kandi birashoboka yuko ubwiwe ubutumwa bwo kwiyuhagira bikugora ariko nagira ngo nkubwire nta yindi nzira ihari abadamu ndabakunda cyane bagira isuku abadamu imana ibahe umugisha abagabo ntabwo tugira isuku nk'abadamu mujye mubyemera abadamu ndabakunda cyane kenshi buri ugiye gusuzuma udushakoshe twabo buriya wasanga harimo utuntu bihanaguza nanjye nihanagure ariko bo ntabwo bihanagura babizi ibyuya nk'uko kwanjye buriya kubera kurimba kwabo no muri korali hari igihe ushobora kubona yigeze atyo kandi nibyo koko abantu bakwiye kugira isuku ntabwo ari bibi kabisa yarangiza agafata n'utuntu akisiga ukabona arongeye ageze fresh air arasa neza mugomba gusa neza ni ibintu imana yabaremanye rwose mugomba gusa neza acyaha kirimo ariko ni nako no muri uru rugendo bikwiriye nta muntu ukwiye guhaguruka ngo agende atirebye ese none wagenda ugasanga ufite ubutumwa aho ni wakorwa n'isoni no mu buryo bw'umwuka ijambo ry'Imana ni indorerwamo riratumurika ariko ryakumurika wakisanga usa nabi ugakaraba wamara gukaraba ukabona kwisiga dufite abantu bashaka kwisiga ariko batakarabye niba uko abantu bari bize ubu barashaka kwambara gusa abantu baberewe no kwambara urabaza umuntu akiva muri korali tuzakora iki ati nzaririmba ko kwambara uburirimbyi biraryoshye ubu dufite impano nyinshi kandi zose zikora mu nzu y'Imana ubu hari abakorotse hano ariko ubu ninde wavuga ngo ubu ngiye guhamagara abantu bihana ubu ndi umuswa navuga ngo ninjye wabihanishije ariko bakozweho imirimo n'abantu benshi cyane reka mabwire umuntu wabanje gukora uyu murimo ni umuntu wabanje gutunganyiza intebe uzikuza wambaye neza wakicara ku kibuno ugasanga ari hivumbi uhita uvangirwa ukicara ese murambwira ko umuntu watunganije intebe we atari umukozi w'Imana uzi umuntu wahagaze hariya muri protokole ma protokole rwose Imana ibahe umugisha kandi nongere mbabwira ngo nimubikore neza uhagarare ku muryango uyu muntu ikaza akinjira kera twagiraga abadiyakoni agahagarara atyo ukagira ngo protokole ni uguhagarara ariko protokole ni ugunikaze akiza ukamwegera buriya wagize ikibazo mu rugo ntugakore protokole kuko uko wakiriye umuntu usa nibyo bimuha umunezero akinjira mu nzu niba abana wagiranye ibibazo n'umugabo ntugakore protokole kuko iyo umwakiriye urakaye ntafashwa ariko mu protokole mwiza wabwiye umuntu ngo ikaze amusekera akamuha ikaze ati mwicare hano
yamara kwicara hariya korari nziza ariko nanone yicaye rusengero utakorobye ugira ngo yafashwa ntago yafashwa yarangiza korari zikaramya kwa kundi mwahoze muramya wa muntu agatangira gufashwa indirimbo zikamwinjira nahagarara hano nabwiriza agafashwa nimuze abakira Yesu Kristo akaza naba ndumuswa mvuze ngo ni ngewe watumye yihana ese ubu ni ngewe watumye yihana cyangwa n'uruhurirane rw'imirimo y'abantu benshi twese rero turi abantu b'Imana mu nzu y'Imana Imana yaduhamagariye kugira ngo tuyikorere ahubwo ikigenze ni ukumenya impamvu yawe mu nzu y'Imana impamvu Imana yakuzanye impamvu Imana yagushyize aho ngaho nashaka kuvuga rwose abantu bakwiriye koga bagakaraba bakabona kwambara ubu uramutse ufite ubukwe ugakubirana n'uko uvuye mu isoko hariya gucuruza ukaza ugahita wambara costume ukajya mu bukwe kubera umwanya wakubanye muke niwiyuhagire ese abantu mwicaranye ni wabateza kaga kujya bagira batyo batariko nubwo yiyuhagiye nubwo yambaye costume ariko akabazo kubera iki yambaye ariko atiyuhagiye dufite abantu bambaye batariyuhagiye iyo mwicaranye havuka ikibazo abantu bambaye batariyuhagiye kandi abantu bose barashaka kwambara amakostime kwambara imirimo kwambara impano kwambara ibintu runaka ariko bakabyambara batuhagiwe iyo utuhagiwe rero ugira ikibazo ariko uyu munsi turakurangira Yorodani ni ukwemera intege nke zawe nka Namani ukemera kumanuka ugaca bugufi imbere y'Imana ugakira ibibembe byawe warangiza ukabona kuba umugabo w'ingabo umurimo Imana yaguhamagaye nagira ngo dusengane duhendahenda Imana nabahaye umwanya uhagije wo gutega amatwi nabahaye umwanya uhagije nanjye wo kundeba ariko nanjye ndagira ngo mbasabe mwirebe ugerageze kwireba use n'uca bugufi ugira akanya ko gutekereza wibaze ngo mbese njyewe ndagira ngo use n'uhumbika amaso wuname gatoya nabahaye umwanya wo kundeba kuko ndagira ngo namwe mwirebe ugira akanya ko kwireba wowe ntiwakwibona ariko uhendahenda umwuka w'Imana akwereke uriwe akwereke uko umeze akwereke uko wambaye akwereke kandi nusanga hari ibikuriho hari bimeze nk'ibibembe bikuriho hari kiruta Yorodani n'amaraso ya Yesu hari kiruta Yorodani n'amani yozemo icyo n'amaraso ya Yesu kandi ari hano kugira ngo akoze ari hano kugira ngo agutunganye ari hano kugira ngo akuboneze ari hano kugira ngo aguhindure mushya noneho wambare imirimo ariko uyambaye usa neza uyambaye woze uyambaye udafite umwana nagira ngo rwose ngo yakanya ko gutekereza nagira ngo yakanya ko kwibaza mpagaze nte meze nte noneho igisubizo numara kumva ufite igisubizo ubwira Imana uti Mana nyuhagira kandi unyeze untunganye umboneze uraguruka imbere y'Imana dusenge uraguruka imbere y'Imana dusenge kongere tuyihendahenda tuyibwire ngo Mana woza abantu bawe uhagira abantu bawe ese wabagize icyifuzo kimeze gutyo ngo wagurukire imbere y'Imana dusenge wabagize icyifuzo kimeze gutyo ngo wagurukire imbere y'Imana mwuka w'Imana akumurikiye ukuri mwuka w'Imana akumurikiye uko umeze niba uhari ahaguruka dufatanye gusenga Imana haguruka rwose naso nibiteye natwe twarahagurutse baradusengera kandi umunsi twahagurukaga twaguwe neza nakaga cyane kuba ugaragara ko ari wowe mugaba w'ingabo z'Isiriya nakaga cyane kuba ugaragara nk'aho ari wowe rutahizamu wacu ariko ufite ikibazo umwuka avuga ngo nubwo ari wowe ugaragara gutyo ariko urabembye twagira ngo tugusabe uhaguruke imbere y'Imana dusengane Imana nagira ngo ngusabe rwose uhaguruke niba ari ibintu bizazonga abantu ni ukugira isoni zo kwihana ariko Bibiliya iravuga ngo unutinya kumamiriza imbere y'abantu nanjye nzatinya kugwamiriza imbere y'abamarayika haguruka imbere uhamye intege nke zawe ubwire Yesu ngo ndashaka kugirirwa neza nawe uhaguruke dusengane Imana uhaguruke duhendahendane Imana uhaguruke dusenge Imana tubwire ngo Mana imbabazi zawe turazirindiri kandi ndaguhendahenda ngo utere agatambwe badiyakoni badufashe bashyireho ibirago hano utere agatambwe
iki kirago gifate nkaho upfukamye imbere ya Kristo ugifate nkaho upfukamye mu biganza bya Kristo wumve kupfukamye mu maraso ya Yesu nawe umere nka namane ntusuzugure ntukerense uwo ni wo muti aharaho muravuga ngo ariko sibi byanyiza nkuko namane yavugaga ngo mbese iki iyi Yorodani yanyiza ko ndagira ngo nkubwire ibi ntaga ari umuhango ni uburyo bwiza bwo guca bugufukereka Imana ngo mana mbabarira ntungane niba uhari uko mwahagurutse n'abandi babikeneye mutera gatambwe muze mupfukame hano tubasengera Imana tubingingira Imana bazatinya guhinguka imbere bazahinduka ubwoba busa no kwiyambura iyo myambaro mibi yesaba bogejwe na Yesu watunganijwe na maraso arubwo yakuhagije amaraso mbese imyambaro ya wirera nagira ngo nsabe mu bicaye cyangwa se abapfukamye umuntu ushaka kwakira Yesu Kristo aribwo bwa mbere kavuga ngo fasha umwanzuro numvise kenshi nabwiwe kenshi ariko uyu munsi nanjye fasha icyemezo fashe umwanzuro ndashaka kwakira Kristo ngo ayobore ubugingo bwanjye uwo by'umwihariko arambura ikiganza ndashaka kumwakira uwo nguwo uvuga ngo ndashaka kwakira Kristo aribwo bwa mbere akavuga ngo ndatangiye ndamwakiriye ngiye kumukurikira rambura ikiganza mumfashe mukomeresa amashyi kuko Bibiliya iravuga ngo mu ijuru iyo umunyabyaha umwe yihanye impundu ziravuga reka ntera gatambwe we wigire hano nyegere wowe ushaka gukizwa aribwo bwa mbere tera gatambwe nyegere ngwino tera gatambwe ngwino wigire isoni nawe wowe wumva reka mbwire n'uyu nguyu warukijijwe aragwa ava mu nzu y'Imana wegeraga igaburo ryera wabarirwaga muri korari runaka uyu munsi n'ugihari baraguhagaritse kubera impamvu runaka ariko nagira ngo nkubwire nawe utera gatambwe ntusigare Yesu agufitiye imbabazi kandi yiteguye kukugirira neza waba uhari nawe nguze tugusengere aba tugiye kubasengera nabiyumvise bigaragara yuko ari bidatunganye muri bo ariko uyu we turamusengera by'umwihariko n'undi wese uri bushake kwakira Kristo niturangiza tera gatambwe aze tumusengere kansa y'umushumba ahendahenda Imana asengera abene data mana yacu mana ivuganye natwe muri uyu mwanya kumvise ko hari amakuru meza abantu bumva akabaryohera bakumva barashaka kwegera ubutanga amakuru meza turagushimiye kuko ijambo ryawe Yesu Kristo umuti uvura indwara z'imitima ijambo ryawe igisubizo cy'ibibazo byacu ndagushimiye kuko utweretse ko hari ahantu abantu bagera badafite ibintu bibizingiyeho badafite ibintu bibanza ariko imbaraga z'umuntu Kristo zonyine zicisha bugufi ndagushimiye kuko uri Imana irondora uzikurera uratuzi izina amazina yacu mushiki wacu uhagurutse akumva ijambo ryawe rigukozeho aciye bugufi ndagushimiye kuri Imana ibabarira ndagushimiye kuri Imana itakure izahabu zacu aba ngaba bapfukamye turabasengeye buri wese Ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye kuko imbaraga zikiza imbaraga zikiza reka zimanuke kuri Kristo. Zimukize kandi zimutunge. Ufashe umwanzuro wo kukwakira Imana n'umukiza. Mu izina rya Yesu imbaraga zibohora. Imbaraga zikiza imbaraga zibesha. Zimanuke zihindure. Zitunganye kandi ziboneze. Zivugurure zireme. Mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Kuko umwami mwiza kandi uri Imana ikomeye. Icyubahiro ni kibi cyane. Imbabazi zawe. Kwawe no gukiranuka kwawe. Kumanuka gutunga umugaragu wawe. Iyo ni yo mana Imana imeze nkawe. Niyo mana imeze nkawe. Icyubahiro ni kibi cyane. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye kuko uri Imana ihindura amateka. Ndagushimiye kuko
Oh, hallelujah, hallelujah. Your mom will be in the other go, Vukutira, Kam Shure, Pastor Abarangi, the Chakorga. Now we're now saying, reka dusite byifuzo hagati muri twe abarwayi abarwaje afite byifuzo binyuranye bibagoye bumva bakoreka imana muri iteraniro bagejuru dufatanye gusenga imana Mwami wacu Yesu turagushimiye kuri hano kandi uri hano kugira ngo ukize twumvise amakuru meza yo gukiza uri hano kugira ngo uhembure uri hano kugira ngo urangize ibyananiranye ibigo y'abantu ibyo badafite igisubizo Uri Kristo ubasha kubihindura mu izina rya Yesu Kristo turambuye ikiganza kuri ibi byifuzo bikomeye abantu bawe bakuzamuri imbere turategeka mu mbaraga zo gusenga turategeka mu izina rya Yesu Kristo turategeka ibi byananiranye ku buzima bw'abantu turabaturaho gukira turabaturaho ihumure turabaturaho amahoro aturuka mu ijuru reka bakira impinduka mu buzima bwabo reka bakira impinduka ku bibagoye reka bakira impinduka ku bibaruhije reka bakira impinduka ku byabananiye Yesu wowe baje gushaka ibahishure mishimwe muri bo kugira ngo ababane akanwa kabo kongere kuzure kuguhimbaza kuzura ibyo wabakoreye urakoze kuri Imana yumva kandi iteguye kubagirira neza mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu abamugisha twakomera imana amashyi twayishimira abantu bumva ko bahembutse bakomera imana amashyi n'impundu kandi dushimira imana Jumfa tumomeze ukona
nshidikanya simbori nziza sinjikora Ariwe wanchungu jamara soye